teguriye igice cya mbere cy'umukino witwa Inganzwa y'urukundo, wanditswe na Kubwimana Serafine, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Baravuga ngo inshuti mu bantu iteka, kandi inshuti yibwirwa n'ibihe urimo kuko ibihe nabyo bihora bihindagurika. Urukundo narwo uretse urwo tuzi Imana yakunze abantu, urwaca abantu bwarwo ntabeshye nayobewe izina narwita. Uzaribona mbere azambwire. Dukurikire umukino. Ambo, ubwo uyu munsi uraryiga we? Ese ubundi waraye utashye ryari ko nagutegereje nkarambirwa nageraho nkisinzirira? Nageze nko mu masaa 7 nyingura buhoro buhoro kugira ngo umva utananyumva nkagukangura. Cyure, ese buryo nararanye imyenda wibiranywe ejo? Nanze kujaganya nshaka imyenda y'ijoro yewe ngo ntagukangura. None se kutambwira watinze? Bose nkubwire ngo iki? Gusa kugendana nibitanyeza bizanyica. Kuki? Kimwe muri ibyo pe. Wari wongeye kujyana na muri za hoteli yatubwiye ajyamo muri weekend muri? Mva we. Dorine we. Ahubwo nushaka nawe uzazi tujye tujyana mu gisopesha mana we. Urumva? Hama abantu biyubashye bafite nyine ukuntu babayeho. Urumva? Mo kabyira indirimbo ziryoheye amatwi we, izi Kinyarwanda, iz'abanyamahanga. Kumva nyine umutima urishimye. Sha rero umurisa. Ngiye uwo mwanya ntawo nabona. Urabizi nahisemo kwiga ibintu bikomeye singiye kuzatsindwa. Niwihambye kuri ibyo bintu bikomeye nk'ubuza niko ujya kwiga ubuhinzi sinakubuzaga. Nibyo nashakaga pe. Ibyo birakureba rero, kandi ngomba kubyiga nkarangiza icyiciro natangiye mfite amanota meza. Nuko ye bityo leta ikangirira icyizere ikampa buruse yo gukomeza kwiga. Nuko ngize amahirwe bikagenda uko mbyifuza, ntabona iyo kujya kwiga hanze nkazagaruka ndi dogiteri mu by'ubuhinzi. Nawe wacu wapfuye aricyo cyakora. Wapfuye ate se umuri? Waguye mu mashuri yiga. Yego nziga. Nziga nyine kuko aricyo cyanzanye, ariko none ntibizambuza kubaho uyu munsi mu gihe turimo umuntu akabaho. Ariko ntiwibagirwa hazaza. Ibyo byo kubaho none rwose ntibikwiriye kutwibagiza ejo hazaza. Nabaho rimwe bana. Nitwe bato, nitwe maboko y'iki gihugu, nitwe tuzasimbura minisitiri w'ubuhinzi, bw'ubworozi, bw'uburezi, ab'ubuvuzi bariho none. Hakubuseka iki we? Mukataje mu gutekereza inzego zo hejuru madamaze. Ngewe Dorine intego ndayifite mu myaka 5 iri imbere nzaba ndi dogiteri mu by'ubuhinzi. Ariko we ubu imyaka 3 yonyine umaze muri kaminuza itumye wibona wicaye muri ministeri rwose yiyobora. Minister Dorine, ninde wambuza kurota ibyiza kandi bihari we? Ahubwo winkerereza we. Mbisa nitegure vange kwiyigira. Nushaka kunywa n'icyayi amazi nayatetse nayagushyiriye muri teremusi urumva? Okay. Kandi warakoze kugura amata y'ifu yo gushyira mu cyayi. Nugutumye nkinywa cyakonje. None ushatse kuvuga ko ugiye kunsiga Dori? Ese umuntu utarava mu buriri urumva nagutegereza we? Nasanga mwarimu ageze kure we. Nanibagiwe. Mupenzi yarampamagaye akumbaza ngo yari yakubuze. Nabonye ariko nyine mbibona bwije cyane kandi urumva nyine akabona ari ndararurusa ko sinaye kumwitaba. Unabibonye ntiwamuhamagara? Ambonera kanya ndi mu muhamagare. Umuri Karame Dorine umumara ntimura akayamamagara. Umupenzi inshuti yacu acyamukunda. Gusa ibyo bimbarije. Nuko mbona undi mwana ashyira imbaraga mu rukundo rwanya ariko wowe wapi? Nk'ubaho tugarukiye ku ishuri ajahanga inshuro 3 zose. Akaza kuzana impano z'ubwoko bwose agendeye kubyaza ukunda. Wowe nturigomwa byibura weekend imwe ngo utege ujye kumusura. Uzi ko afite umubyeyi urembeye mu bitaro. Ndabizi neza ko ataguhamagaye wowe utamuhamagara. Kandi rero urukundo n'urwa babiri mwese mugomba gushyiramo imbaraga. Ibyo bize byose sinzi ikibiguteye rwose Dari, ariko rwose reka nkubwire. Mfite ibisobanuro. Ibihese. Icyambere. Mupenzi ni ufite amafaranga kuko ari muri business ya mama we. Yinjiza amafaranga atari make. Nubwo kari akamodoka ke gashaje navuga ko bimworohera kuzinanga kuko agafite sinkange wajya gutega. Naho kumuhamagara nuko nta mwanya mba nabonye. Bamuzi rwose. Uribuka ibyo mupenzi yawukoreye kuri Saint Valentin herutse? Yirengagije ko rwaje mama w'umuri.
ndabyibuka cyane base nabyibagirwa yaranzokanye amano nziza zana ababyeyi banjye bashimira ko babyaye umukobwa mwiza ntago nabyibagirwa rero yakuguriye telefone ihenze nawe ubwo adatunze kuko wari wamubwiye kwikura ariko uzi ko n'ubwo urumva ibyo birenze urumva ari ibintu birenze ubusa abandi basore ntibagurira abakunzi babo imodoka nziza amazu se nkazi ko aka gatelefone kangahe ko wagize intambara narabikubwiye mbigusubiriremo ntuzababaze mupenzi wibuke ko turi mu yisumbuye ari wowe wamusagariye yiturije ukajya umwandikira utubaruwa tw'urukundo mu gitondo ku manywa na nimugoroba kandi we yadufataga nk'inshuti zisanzwe zihuzwa no gusubira mu masomo ndabona norosoye wabyukaga ubusinza kugukira ndabigusabye ntuzambabarize inshuti ese ko mbona wabikomeje we utambeshye urumva ufite imbaraga munya ndazifite nta kibazo mupe ndazifite pe umura munyana arakomeye mupe nta kibazo kubona aho umuntu yaragira icyo abwira mwese muri aha ntabwo ari ibintu byoroshye ariko ndagerageza mbanje kubashimira cyane mwese mwatubaye hafi kuva mu cyumba inkuru y'uko mama arwaye kugeza ubwo mwumvise ko yitabye Imana ndabashimira kandi ko mwaje muri iki gitaramo cyo kwizihiza ubuzima bwa mama wanjye mwese murabizi ko yari mwiza cyane amafoto akomeza gutambuka aramubereka inseko ye nziza itagira imbereka urugwiro yahoranaga uriya niwe mama wacu rero mwa bantu mwe kubona icyo umuntu avuga kuri mama ntabwo ari ibintu byoroshye nasabye musaza wanjye gufata uyu mwanya arambwira ngo sinabona aho mera nababeshye nanjye nahabuze munyana mwana wa mama niba wumva utari bubishobore rwose byihora akira amazi umwe munya gusa munya ibintu wabiretse rwose uyu munsi nanjye nagize abamperekeza umwe ibumoso undi iburyo mama wacu Mukarugwiro ni umuntu mugari nkoresheje ndagiye kuko ntababeshye ndumva nashaka kuvuga mama wanjye nk'umuntu utakiriho kuko umutima wanjye arahari kandi azahoraho ndavuga mama nk'intwari yacu njye na mupenzi kuko tutigeze dukura tubona papa yigendeye tukiri utwana duto twakuze rero mama ari papa ari mama ari mwarimu ari byose byacu mama wacu yarangwaga no gukunda abantu ari nayo mpamvu iwacu hahoraga abantu benshi murabibona mwese abasore n'inkumi bambaye imyenda isiriho ifoto ye ntawe yigishije umwuga arangije nawe ahagaze muri ateri
mama wacu yarangwaga no gukora kugeza ku munota we wa nyuma kuko atangira no kurwara byabereye mu kazi. ndasaba DJ bashubijemo indirimbo gato mbanze fashe mushiki wanjye gutuza. ariko akwihanganye munya mwana wa mama niki wibutse ko ari wasezeranije kuri gukomere ko ahubwo rero wamureka akaba aryamye gato mupe. nanjye ndabona aricyo gikwiye. sinzira ijoro ryose. ndabizi rwose ariko nyine niki kikubayeho. nyine nibutse ko hashize umwaka urenga numva ijwi rya mama numva kwihangana birananiye. mana aho baraduhannye bikomeye pe, kumara igihe kirekire dutegereje ko mama wacu azakanguka tukongera kumva ijwi rye warangiza ukabigenza gutya koko. kuki utihanganye nibura ngo byibura akanguka iminota 5 nibura tuvuga. bikurwaza mama kugira ashaka kambya gahanga bikagaragara ko ari ahantu hababara ariko atari bwakubwira ngo byibura uhashime cyangwa umuhurireho. ni ukuri yarababaye ndabinginze mwihangane mushime Imana byibura ubu ko yaruhutse umubiri utakimubabaza. maze rero ubwo mwe mugumye hano ndagiye nsanze abandi hanze urumva. dore karame uzi ko twararanye tuganira ariko nkabwirwa kukubazaho muri sare ko ntigeze mubona hano. sha rero nkimenye inkuru y'uko mama wanyu yitabye Imana nahamagaye nimero ye sinayibona nsiga mwandikiye ndiyizira. ariko se ni gute mupenda atabitekerezaho? nta mwanya bifitiye munya ariko wenda buriya ejo azaba ahari. wa mugani musaza wanjye ari muri rwinshi nubazwe ibintu byose muri uru rugo ntiyabona umwanya wo gutekereza umuntu atabona. basi se urumva imbaraga zigarutse munya urongera ubashe kuvuga. dorine we ubu koko mama wanjye yagiye. ihangane munya. yagiye mama wanjye. mwana we mama ubu sinzongera kuva ku ishuri ngo njye kwa muganga baze mube iruhande murambikaho umusaya mubwire ibyambaye uwo munsi. ntibizongera munya gusa kubizera tuzongera kubona abacu mu ijoro kwa Jambo. no ndabyanze rwose muri twavuganye ngo iki koko. shashu ndabizi rwose wambwiye ko nidusohokana nzajya nshyira ibindi byose ku ruhande umwanya wose ukaba uwanjye nawe ariko mbabarira aka kanya gato cyane ndareba niba ntawanyandikiye mesaje kuko ndumva umutima wanjye udatekanye kandi rwose sinzi impamvu. wapo muri izi minsi n'izanje nawe nizo wampaye sibyo nta kindi kigomba kwivanga mureba. narabyemeye rukundo kandi warakoze cyane ku mpano nziza wampaye zose nari nzikeneye. buriya rero wowe icyo ngushakagaho ni umunezero kandi nanjye nibwo niyemeje kuzakunezeza sibyo nkazaje ndakwambika nk'akarabo nkagutaka nk'ubusitani butatse indabo nziza z'ubwoko bwose zihumuraga neza cyane kandi zinatoshe. ariwe ubusitani bubona amazi maze uturabyo twiza tukarabya nyine. wabimenye. ariko ubundi wabagaye kubera icyo muri kubera ko nari nararabye ntarahura nawe. mbona nabaga mpari ni uko nyine mugendaga muhumirije. mvampezi ntaho twahuriraga mu nzira se kandi ntanavuze ihoni ukanga kureba inyuma sha. uzi ukuntu natahaga n'ababaye ririya joro nararaga ndi kwibaza n'isi kandi
ubu mu mutima wanjye mu mutima wawe nako nacumuye iki ni ukubera icyo umukobwa mwiza nkawe atandebaga n'irihumye koko. uzashimire mubyara wawe nana rero niwe wambwiye ngo ari kuriya muntu umuhora iki. ariko ubundi ku mugani wamuhoraga iki? nkubwize ukuri se nturi burakare y'ivesho. kuko urukumva narakara koko. mu bantu narakarira weho ntaho ubagamo pe. nyine nabonaga uri ikigabo cy'igihehesi mbese nta kintu nshaka wari ukundya umutima ubundi ukanjugunya ukansimbuza undi. yewe ibyo ngibyo biragatabwa pe. sinari nzi ko uri umusore wazonzwe n'urukundo gusa nyine nanamaze kuguha nimero zanjye atangishije inama agahita asa yiruka akanyiregaho ngo yahaye mubyara w'inimero zanjye kandi azi ko ankunda. nagiye kubona mbona ubutumwa bugufi ari mu gitondo ndabyibuka. ariko uri gushaka kuntera izo muri umva ni ukuri ubwo butumwa ndacyabufite kuko nabwanditse ku nkingi y'umutima. ngaho ni ukuri umva bwaragiraga buti umukobwa mwiza ndeba iteka ngashaka guhagarara ngo nguhobere ngasanga ari wowe ibyansize. wasubiye inyuma gato ugatokora umusore ugwisa ari kubera urukundo. hanyuma nawe nyine ugahita unyihorera tukanga kunyita abashaka. ariko uzi gutitiriza rero. umva manza wongere unyegere guca wongere ntakimire mu bwanwa. ni ukuri uzi gutitiriza umuntu arakwihorera uwo mugoroba ukamwohereza indabo zerekejwe na shokora n'inoti y'idolari. none ko ibyo ukundaga nanjye namajije kubibona kandi nkanabimenya. ukuntu ukundaga indabo ukunda utuntu tujyanye na shokora ariko nanone ukanakunda cyane ibintu bijyanye n'amadolari. ni ukuri amadolari uragakundaga cyane pe uragishimiraga iyo ugabonye wumvaga ari meza cyane. ari wowe se abantu bakundaga bitandukanye ariko ni ukuri iyo tuvuye nyine mu by'urwenya ndarebye ubwo bwitange nsanga butaba ari ubw'ubusa pe ubwo rwose bwari bufite inkomoko pe kandi ndayibona ndayinezerewe ndanayishimiye. wishimiye icyo umureba? impamvu ubwo none impamvu niyo iri gutuma useka guco cyangwa hari icyihishe inyuma y'iyo mpamvu? ni w'intera isoni. wambwira nkagira waretse ibyo bintu. ok nta kibazo noneho ahubwo nyine mbwira turataha ryari. koko ahubwo kubera iyo mpamvu nanjye nari ndi guhita ntekereza kubihindura nkaho tugitashe ndi gushaka kugira ngo ubwo umunezero wacu twembi turaye hano hantu heza tugukomeze tugugumane. mu kanya noneho turasubira muri ga mazi wabonye buriya gari amazi gabagamo ibice bibiri gari twahozemo ni agakonje hirya yaho habaga hagashushu ubwo rero nabwo tugomba kugoga tukagumva neza tukanezererwa hanyuma turaja guhaha utundi tuntu ubundi tuzatahishwa hari ico. umva yifesheri uzi ko umunsi w'ejo ntize none ngo n'ejo sinziga koko. ngwino manze nkubwira impamvu. warakoze cyane dore n'uburyo sinabona uko ngushimira. imana yo mu ijuru guha umugisha. yewe iyo uwo mukobwa atakugira sinzi ko nari kumushobora pe. uri inshuti nziza warahabaye mu gihe twari tugukeneye rwose natwe tukwijeje ko igihe cyose uzadukenera tuzaba duhari. yego rwose. ukimenya inkuru mbi waje wihuta ntiwarebye intera iri hagati y'aho wari uri n'aho turi. ijoro ryose warabigenda urara utugezeho kandi munyana ukwizera akanagufata nka mukuru we byatumye adaheranwa n'agahinda. niki inshuti ziberaho mu pe nakwitwa inshuti gute ntabanye namwe mu nkeneye rwose. nuko ninongera kumuvuga mupenzi arakara ariko nako reka nicecekere. ni byiza rwose kwicecekera mu gihe wumva ko ururimi rwawe rutari buvuge ibyiza.
oya rwose mupe umuntu ntabonye mama amaze gupfa simubone mu kiriyo cye simubone tumushyingura nanjye ntazambona mu bye mpereye kuba wita umukunzi wawe. Munyana cece kutabicumuriramo kuko kugeza ubu telefone ye nticamo ngo tumenye ikibazo yagize kuko nanjye sindumva ko yari kubura hano ko nta habaye impanuka se ngo tuvuge ko yayiguyemo. ariko wacecetse munya kugeza ubwo wifuriza undi mwana gukora impanuka koko? si uko nyimwifuriza mupe ariko nta yindi mpamvu n'imwe yagombaga gutuma umuresi abura hafi yawe mu bihe bikomeye. ariko ababyeyi be mwarababonye munya kandi njye wabashije kubegera nkabavugisha nabo ntibazi impamvu batamubonye hano mu by'ukuri bumvaga bari bahamubone kuko bakimbona bambajije niba twazanye. yagombaga kuba hari arimo b'imbere iruhande rwa musaza wanjye nk'umukunzi we. urabizi ko mu mikenyero twazanye harimo uwe ariko yarabuze ngo awukenyere ahagararane na musaza wanjye mukeneye hafi ye. si ukuvuga ko njye bitambabaje munyana mwana wa mama ariko uranzi sinjye ncira umuntu urubanza rudafite ibimenyetso bigaragara. nanjye rwose ni uko navuga ntawamenya imbogamizi yagize. munyemerere ngende rero mukomeze gukomera igihe cyose turi kumwe ku mutima. urakoze ni ukuri. urakoze pe. ngaho reka nshyiremo inkweto umugeze aho utegera imodoka ngaruke ndyame ndumva nzengerezwa. wakwiryamiye nkatega moto ko utameze neza mu sinakwemerera dore kandi n'ubundi rwose ndazana ijyamo amasaha nk'abiri gusa njye mu kazi. uhita ujya mu kazi mupe cyane rwose. hari abakiriya ba mama baba hanze bashaka imikenyero n'imitako byihutirwa ngo bafite ubukwe mu cyumweru gitaha. ntageze rero ngo ndebe hari n'ibikenewe bidahari kugira ngo babikore naba nkishe. nibyo rwose ugomba gukora cyane ateri ikagera ku rwego ruruta urwo mama wanyu yayisizeho. urabizi se dore ngiye gushyiramo ubwenge bwanjye ubuzima bwanjye amaraso yanjye mbese njyemo wese nshake abana b'abahanga barangije kwiga gushushanya kuboha imitako kudoda no kuboha ubundi dukorane. nako inzozi ifitiye iriya atelier ziragutse cyane kugeza ribaye ishuri ryigisha urubyiruko rubishaka ibyo gukora. nanjye rero ndashaka kuzahita nza tugakorana. utarangije kwiga munya? ubu se ndabura igihe kingana iki ngo ndangize si ugukora icya leta ubundi nkamara umwaka ntegereje kujya kaminuza. ikindi nshobora kwiga hafi nkiga nimugoroba ariko ngafata. ibyo byibagirwe muko ugomba kwiga n'ayanjye n'aya mama ubyumve. wese unyibutsa disi tukirangiza ayisumbuye aribwo bari babwiye mama wawe ko afite ikibazo cy'umuvuduko akabiseka cyane bakamusaba kugabanya akazi no kuruhuka gukora siporo kunywa amazi menshi n'ibindi byose akabyanga. mwe mugahita mukomeza kwiga nk'iyo umwaka wo kumufasha ngira ngo bizatuma atuza akanga agakora mu mashini kugeza ubwo byamugendekeye kuri ariko ibyo mwabiretse. nuko ngira ngo umusaza wamenye ko nubwo agomba gukora cyane agomba no kwibuka ubuzima munya. mupe ndakumva. ufite abakiriya benshi hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze. ufite aburangirwa n'abandi kuko watatse ahazabera ubukwe bwabo ukanambika bagasa neza ariko icya mbere ni ubuzima. ntuzigere kamara ngo wihe kwikorera ibintu byose wenyine. utuze urebe mu basore n'inkumi mama wawe yigishije mukorane wigabanyemo inshingano zimwe na zimwe uzibaye sibyo? umuntu mbwira ngo yemere mufashe akanga urumva wazemerera arinde wundi dore. uzabanze wige wakana we. ese uwo muherezo ndagenda ko mbona ngenda nangara. nuko ari isigira nabi ubundi twakwihamanira dore wamfashaga kudatekereza cyane none ubu ugiye kugenda nigunge. wese wongera wirwa mu buriri nta n'isoni. ego ku mwana yaje yarumiye koko. shanda naniwe nana ariko n'iki kikuzana hano arabuzwa ari ikikunanirwa. mbanza umbwire se nyine byari bimeze biti mbega umurisa nguhe pasi ya mubyara wanjye urugendo ryoshye ntunaze ngo umbwire ko urugendo rwagenze we. erega urambaza ngo niki kinzanye hano nta n'isoni nkimenya ko wahageze ntisenza nihuta ngo amakuru di.
aha abantu mukunda amakuru koko none umva reba muri ako gakapu nakuzaniye shokora ureka amagambo reka kari hehe ako kari aho ngaho imbere yawe wagira ngo ntubona rero oya shokora umva wamenye ko nkunda shokora n'izi zose umva ndahita nzirya we wanabimenye rwose wazanye na zimwe nkunda we umurisa wacu bana yanjye sigaho se nyine urazijyana zose hanyuma dorine kwindukira oya rwose agabanya inda uriya mubikira se nawe kandi nyine uramenye ngaho simbwira mwana ivi se yagufasha ati mbwira umva nyine nk'umwamikazi ubyumve oya narabikubwiye iyo utigize nabi ngo bikomeze haba hari abatipe bafite kashi bashaka abana bazimenaho di kandi muri abo mubyara wanjye yive n'uwa mbere wambonye se ahubwo kagira inkuru urumva sinari kugarukana kariya gatelefone utamenya ngo ni agaki oya yego mwana yanjye iphone igezweho umwana akaba arayicakiye cyane gusa iyo wari ufite ntuyisebye nayo yari ihenze we ariko nananiwe mwana y'ishuri yego yari nziza kandi ihenze ariko nyine yari nyakatsi ugereranyije n'iyi uravuga iki se shaka na laptop nshyashya nshyashya nyifite kandi atari bya bindi byakozeho mu biro bimwe wirirwa ubona kamwe keza gato kaberanye n'ubuzima bwanjye gato wakabonye ntureba umusore uzi kumena ifaranga ku mukobwa uzi ibigezweho ariko we ndakumva buriya yiva afite imashini ikora amafaranga afite ikiromba yacukuramo afitanye isano na banki y'isi mbwira neza ubwo sindabyumva simba mbyumva mu rupangu rwe haparitse imodoka imwe ebyiri eshatu enye ongeraho ngo kandi zose zihenze si bwa buvatiri muhura bupfunapfuna bwananiye kuzamuka maze narahageze ntangira kwibaza niba urwo rupangu ruri muri aka karere ndumirwa uzi ko winjira ukazamuka ukikijwe n'ibiti impande zose ukabirenga ukagera mu busitani bwiza wabibonye ariko maze wakubura amazi ukabona inzu itagera ukwisa wayinjiramo rero urabivuga watwawe nkagira ngo uri kurota ariko wagira ngo si byabaye ubwo rero nyine twaraharaye kabiri ibyo nibyo nashakaga rero atankoraho atanandeba ambwira ngo wiyuhagire witere imibavu ihumura neza urya unywe ubundi nzakubwira maze shafite umutetsi uzi gutekana nawe umva ugera ku meza ukagira ngo mbese uri muri hoteli y'inyenyeri nazo ibyo by'ibiryo bireke rwose umbwira iby'amatwi yanjye ashaka kumva we ngo wamaranye na yive iminsi 2 yose ataragukoraho ni ukuri pe none se ubwo ya iki kandi akubwa ibyanyu n'ububyara gusanana none cyangwa sha mwateranye ububyara ni gute muziranye kuri iyo ngingo ashwi uramenye rwose nyine nuko nzi ko ngiye mugenzi w'inshuti yo tubyumva kimwe atari uko bimeze da nta bindi rwose yaranyibikesha oya twaragiye nyine tugeze aho twari twagiye icyumweru cyose gishize nta gahenge iyo niyo ngingo nashakaga urebye niyo mpamvu ureba naje nananiwe nashenjaguritse rwose muri make yarakwishyuje kaba afite inzoga rwase umva urazinywa ntugire ikindi kintu utekereza keretse we kaze neza mubazi icyo gukora sha ureke zirangije ngo ni ba dorine baje hano kwicwa n'amasomo ntihataye mu ukibaza niba abona n'umwanya wo gukaraba we kandi rero nyine ubu mfite amacupa menshi y'ibinini yive yamaye ngo ni imiti igomba kumfasha ngo kugira ngo ubuzima bwanjye bumere neza bube bwiza icyankundira mubyara wanjye nawe urabyumva nyine agukeneye ufite ubuzima bumeze neza mbese nyine unateye neza gutyo niyo mpamvu yagushakiye izo nyongeramirire ariko wowe wari uri hano dorine ntiyigeze akubwira aho yagera oyasha yesu we ubaye iki uzi ko yive yamereje telefone yanjye nkibagirwa gukuramo ka gatsindwa kakadege yari yashyizemo cyo nkundira yive rwose
ntajya yemera abamurogoye telefone zihita zivaho yaba iyawe cyangwa iye nk'ibyo bintu uba ubizi utenana muganira byose kugera no mu bibera imbere mo imbere. ariko si ubwo urumva mugenzi we atabimbwira ikindi bivuga ko yiva ari mubyara wanjye ntiwiye kumfuhira ndumva ufite za fufufufufu nyinshi. kandeba ahubwo muri telefone ntunyibagize kandi ama mesaje kamfungure telefone wenda niba wabuze abantu bambuze. oya humura rwose wenda mbaze na dore n'ahantu yagiye umwana ntazi ahantu ari sinzi igihe yagendeye. yezu wenda bw'uyana mana yanjye we ntibishoboka habaye ikika turebe tuzi umbwire sha byabaye ryari ibikize kandi ayiwe ndaguwe mana we umurisa tuzi ubanza umbwire niba dorine ya ceceka ariko ubanza umbwire niba iki kuri kurira wowe n'ibiki papa se ruravuga iki mana we kunguruke niba iki muri wowe yashatije kubanza umbwire habaye iki nana ndakunda ubu sinzi aho nzahera inshuti yanjye habaye iki mana yanjye we mana yanjye ibise koko niba cyane ceceka mana we ndisi mama wabo mama wabo yabaye iki sari ubitabye imana se waretse ababyeyi banjye bo babifashe bato mana yanjye ibi ni iki mana we abantu duturanye habaye iki ariko ntabwo ntiduturanye neza ariko imiryango yacu iraziranye papa wanjye mama wanjye bose bari bamuzi mana wowe ibi ni ibiki kuki wemeye ko biba nabi ni ibiki umurimbwira mana ababyeyi banjye bazi ko mupenzi turi inshuti kuva kera mana we sha waretse kurira utarambwira ibyabaye ni ibiki ndetse ariko nawe naza ndeka rwose uzi nzarebana nawe mu maso gute koko umuntu wapfushije mama we simaboneke nyagaze oya sha ntumbwire mana we simbyumva ngo iki bazi uramperekeza nana koze mbwira kuko ndashaka kurara ngiye nawe uratangiye ujya hehe se kandi ujya hehe koko ujya hehe koko muri ahubwo reka mbyuke banza utuze oya ntabyo gutuza ndagiye yewe sinahama hano mana yanjye we mama munyana disi oya sha si igikapu cyanjye cyo kiri ubundi by'imyenda wabyihorera ukuntu yari umuntu mwiza nyagaze yezu koko nk'ibintu bikoreye iki ubuse koko ngaho akira mutije ariko rero rwose iyi miti nk'uko umutwe ukuriye ukirohanamo ibinini utanagiye kwa muganga ngo bagusuzume rwose mugabo wanjye ibyo bintu si byo pe ntarazane nywera ibintu by'umutwe igenda binywereye iyo bibyica simba nkiriho ngaho gotomera ni akazi kawe barirwa umuntu wifuza amagendo ni akazi kawe nzaba nakuburiye dore ye uzi ko wagira ngo uhekenye cya cyatsi kirura harya cyitwa ngo iki bamwe bakita kimbazi ntagire gutuba rwose bifata bamwe bakita kimbazi kubera za ndabyo zacyo z'umuhondo kugira ngo biterwa n'ahantu ndikumva ntemuwe rwose yewe mbabwire rero bavuga ko kirura kurusha umubirizi umubirizi ibinini bikarura kurushaho ubundi rwose igihe nta kindi kintu kimbuza kujya kwivuza urumva nuko nanga imiti cyane ibinini none si ibyo urimo kunywa ni ibiki ampereza ibidarago byanjye negura amasomo anagere nywa amazi numva ko ubushare bushira mu kanwa ariko se abanje ukaruhuka wa mugabo we nibwo ukimara kunywa imiti ngo ugiye mu bidanago hari inka zakataryama koko ariko reka amasomo turayitegura nimugoroba yewe twembi twiriwe aha yewe nta n'uwagiye mu misa radiyo simaze aganiye neza uretse urusaku rwawe rwa buri kanya sinari kuyikurikira nibereye mu rugo kugeza ibice byawe byose birangiye uravuze ngo nasakuje kandi rero wamamagaye ngo nkuzanire amazi n'ibinini by'umutwe mutije nuko uvuze ibyo tubyihorere ahubwo se gahungaye umukobwa wawe yagenda yararaha byagenze bite yewe burya namutonganyije niko kujya kurara kwa bagenzi be
w'imyozo mva nkubwire uriya mukobwa yadukojeje isoni pe uzi ko nari muri ruriya rugo numva mfite ibimwaro. si wowe wenyine ariko ushatse nawe wamwumva nyabusa. numva se iki? kumva yisanze ari kwa muganga atazi igihe yahagereye se. nyamara uriya mukobwa yarahindutse sinzi impamvu utabibona rwose we Gahongayire. aho agereye muri kaminuza ntakiri wa mwana wacu tuzi. ukaba ukeka ko umurisa tubeshya se Mutiji? sinahamya ko abeshya cyangwa atabeshya urumva kuko ntari kumwe nawe, ariko njye nabonye telefone afite ibikuba birankuka. yewe najya natunguye. bayibonye? natunguwe no kubona ari zimwe bamamaza kuri televiziyo. yego nyine. kandi musaza we yatubwiye ko zigura amamiliyoni. nawe unyumvise se yaba yayakuye ko nagize ngo mvuge zo kancinya icyara ngo nceceke byibura we wamuganirije. umubwira ko nahise mwohereza kwa mama Munyana kugira ngo yisobanure kuri bagenzi be anabane nabayo masaha make cyane cyane ko yavugaga ko ashaka kuzinduka. ngo yashakaga kuzinduka asubira kwiga kuko amaze iminsi yose arwaye atiga. oya Gahongaye simbyemeye rwose, ugomba kumuhamagara umurisa agomba kuza akatubwira aho yavanye iriya telefone. kumva se yari afite yahise yibwa akigiriye iyo mpanuka. rwose ngo ajye uhura n'impanuka telefone ye bahise bayitwara. nabona ari n'umugiraneza yayimutije akaba atariye. ndagukunda cyane iyo utangiye guhemba impamvu zidafite ishingiro. impamvu zidafite ishingiro Mutiji? impamvu nyine zidafite ishingiro. none se urahimba ko yayitiga bitewe n'iyihe mpamvu? ubizi ute ko atari we ubwoba bikwibwiriye ko yayitiye? wabona mbere yo kugenda ari buce hano ntawe uze kubimwibariza nturi se? ubu tugiye kujya dusiganira kuganiriza umwana wacu twabyaye ko Gahongaye. cyakaga kabaho koko. ubu se kandi yibizanye ite kandi ko yari nzima? ubundi se wanditse nk'itegeko kugira ngo nkuririze n'iyi modoka yawe ishaje mu pe. kubigeza akabazo se nibyo bivuga ko ishaje koko shu? idasaza se. iyi modoka igiye mama we yayiguriye mu myaka ingahe ishize kandi yarayikoresheje we yarayikoresheje. rimwe twahuraga yikoreye amahema yabajyanye muri dekorasiyo ubundi tugahura yikoreye inyegamo n'ibibambano n'ibiki byose. ngiyo mu mujyi ngiyo mu cyaro yewe reka inasaze rwose ni mu gihe. ubwo se ushatse kunyumvisha iki koko muri ukwiye kuyiharira akazi ugashaka imodoka nziza yo kugendamo. ubwo iyo niyo nama kuko ukwiye kugira umusore ugukunda mu bihe nk'ibi koko muri nta n'ukwezi kurasha dushyinguye mama. ubu icyo ukwiye gushyira imbere ni ukugura imodoka zo kugendamo koko aho gukora cyane ngo bizinesi asigaye nyizamure. sheri ntunyumve nabi ni ukuri rwose ndabizi ko ibihurimo atari byo gutekereza bigezweho ariko nyine nabyo ni ngombwa. gusa sinabura kugushimira umwanya wawe kubaho umenyeye ibyabaye nyine utaritaye ku burwayi bwawe ugahita uza wihuse ukaza iwacu ukaturaza. ni ukuri pe warakoze cyane. byari ngombwa ni ukuri aho nkangukiye nkamenya ibyabaye nagize agahinda kenshi. reka sha mama wanyu nanjye naramukundaga. ndabizi ko wamukundaga kandi nawe yaragukundaga kuko yari abizi neza ko ngukunda cyane. nanjye ndabigukundira ni ukuri. umuri ntushobora kubyumva ndagukunda cyane. iyo ndi hafi umutima uratera cyane ariko ugatera n'ibyishimo. wamara kujyana nabwo ugatera ariko ibyishimo ari ntabyo pe neza neza byayoyotse. nanjye ni uko pe ni uko bimeze. hanyuma se turanyura iwanyu cyangwa mise nkujyana gutega? njyana gutega shu ubu mu rugo nta muntu uhari ari papa ari na mama bose bagiye ku kazi. haryo warahageze baragutonganya cyane? aha mama yarampitanye ngo yakozwe n'isoni yatabaye akabona ntahambonye azi ko turi inshuti kuva kera azi ko nkunda ukanyitaho. arabizi nyine uko tukigana waharaniraga ko nsinda azi ko wamfashije cyane dutegura ibizamini bya leta kandi no kuva nagera muri kaminuza nyine ntusiba kunsura kandi arabizi. umva ndanezerewe kuba mfite abavugizi rwose. cyakora ntiyakubeshye abantu bose batuzi
babonye ko umubabaro wanjye wikubye kabiri kubera kutakugira hafi yanjye. Kandi urabizi kuva watangira kaminuza naje gusura kenshi nirengagije ko nari mfite mama urwaye. Kandi uko nazaga nagombaga kubwira ababyeyi bawe konje ngo niba hari n'ubutumwa bagufitiye babumenye nyine bukuzanira. Nshuti yanjye se ko kutakuba hafi mukababara ari umubiri ugira nabi nkuko nabigusobanuriye. Ndabizi rwose barabimbwiye. Ni ukuri nanjye nisanze ndi kwa muganga ntazi uko nahageze, telefone yanjye bayi. Umuri wibisubiramo byihurire rwose. Icyangombwa ni uko Imana yakurinze ubu ngubu ukaba uri muzima. Ikintu uzi ko ngukunda nawe ukaba unkunda, kandi nyine aho umenye ibibazo nagize wihutiye kuza kumba hafi. Mupenzi wanjye, urukundo rwawe n'umwimerere nk'amazi y'isoko asukuye. Nanjye rwose ndabigukundira. Urakoze ni ukuri. Ntawaza ashaka kuduteranya ngo akumbwiraho amagambo atameshe nawe ngo uyumve. Reka nkubwize ukuri. Kandi narabikubwiye rwose ko nagukunze ntawe ngishije inama, nta n'uwo nzayigisha kuko ngomba kubyitwaramo n'igihe ubizi. Nzarureka runyobore kugeza dushaje rwose. Ngo iki mupe? Ntabwo byumvise neza. Ndakubwiye ngo urukundo ngukunda nta zina rugira, ni urukundo gusa, ni urukundo ruganje mu mutima wanjye, kandi nkwemera ko urukundo rwizera nyine ndakwizera. Kandi ndakubwira ngo nzagukunda kugeza dushaje. Siryo washaka ko nsubiramo se? Ndumva naguhobe. Ikibazo se kirahino rwose. Ahubwo hamayosha mbabarira uhahame ntunde kure. Umurisa. Karame mupenzi wanjye. Urarizwa n'iki? Ntacyo mupe. Bigenze bite? Ntacyo sha. Mva ndekura watsi imodoka tugende. Nakagumanye namwe indi minsi nk'ibiri cyangwa itatu, ariko urumva namaze igihe ndwaye niga. Ndabyumva pe. Nkeneye kugira hakiri kare nkabanza gushaka bize muri icyo gihe bakansobanura. Dore barangije kumuhagira uhita umusashe. Reka banze bamwambike ni ukuri. Uragira ngo azamenyere nabi? Ubwo ntushaka kunyicishiriza umukobwa inzara? Aha, ngaho muzane mbanze muhibere da. Ayiwe ariko banze umufubike sha, banze umufubike cyane ni ukuri. Ubundi ayo mazi ugenda uyamene, hanyuma uhita unzanira amavuta n'imyenda namara konka ndamwisigira. Ariko we wumva umeze ute mu mutima wawe? Ndavuga iyo umukobwa wacu afashe ibere nk'uku nguku yo. Sinzi uko nabikubwira shiri, hari ibyiyumviro umuntu agira ntabashe kubisobanura. Baby girl nkunda, gakobwa kanjye keza. Uri keza cyane umukobwa wanjye na mama turagukunda. Twaragutegereje igihe kirekire tugufitiye amatsiko. Waje uri mwiza nk'uko twagutekerezaga. Reka keza kwihorera komeze yiyongere. Ubwo se ko atanyumva rero. Aranyumva di. Umuntu wanyumvaga ari mu nda ugiye kuvuga ko atanyumva yarageze ku isi rero. Winyibutse imigeri iyo wabaguvuze shiri. Uzi ko ubwo nakekaga ko ashaka gusohoka ngo muri igihe kitageze. Ntabwo tugere twe. None ubu twahera uravuga ko atanyumva. Keza cyane. Keza wanjye uranyumva ndabizi. Gira ukurenge nawe tujye tugenda rwose dufatanya agatoki ko kandi. Hanyuma jewe. Wowe se urabyumva ko uzajya ugenda nyuma yacu nyine tugiye muri siporo udutwaje ibikapu? Arewe ndabihakanye rwose igihe ntabwo nabyemera. Sibwo ufuye umukobwa wawe? Keza umukobwa mwiza. Ntabwo nakubyaye ngo uze kunshyira inyuma ugendane n'umugabo wanjye. Uranyumva neza umukobwa mwiza. Sheri uransekeje n'ukuri. Tekereza hagize umuntu wumva ibiganiro byacu yagira ngo turabasazi neza neza. Uretse ko nize gusara mbitewe nawe pe. Uzi ko kera navugaga none nsigaye nsakuza. Ari wasakuza se. Uretse Keza yigire hejuru hazakurikira uwo musaza we. Amagambo utavuze ucecetse uzayavuga ndakurahiye.
ndagukunda cyane sheri. ndabizi ruje. ntabyo uzi pe, ndagukunda ku buryo burenze. kubona wemera kunkunda ndi umwana w'imfubyi utagira epfo na ruguru. narafunze umunwa kubera kurerwa n'abantu bambwira nabi. ariko ubundi buriya wambonye ute koko? Imana yarakunyeretse nako utarakubonaga n'utari ufite amaso, nako abantu bose Imana yari yarabahumye amaso nyine ntibakubone kugira ngo nzakubone ubu wanjye. tekereza ko wagira ukubona agatwara urujeni wanjye. umukobwa wari utuje avuga make, uribuka ijambo rya mbere nakubwiye nuko wankubye na zeru ugakomeza ukigendera. warambwiye ngo wahagaze ukansuhuza umukobwa mwiza usa na mama wanjye. none se kuki wanyihoreye we ukikomereza koko? sheri wowe ntabyo uzi. icya mbere sinari nkuzi uretse kukubona usohoka mu gipangu gituranye no kwa masenge aho narererwaga. icya kabiri cyo kuva ngipfundura amabere uzi amagambo nabwiwe ngo ubu ugiye gutangira kwiteza abasore bayakorakoreho rimwe kabiri babe baguteye inda. umva buriya narakurebaga nkumva no kukuvugisha byonyine birahagije ngo urwite. uraseka nk'abakobwa ba kera koko. yewe ntabwo nigeze nderwa nk'abakobwa bobo, narizwi nk'abakera byo. gusa nabonye ko nyirasenge w'umuntu amufuhira kurenza uko anafuhira abo yabyaye. uzi amagambo masenge ko buriya yambwiraga? uzi ko atatinyukaga no kuyabwira abakobwa be? aha niyo mpamvu ahubwo umunsi menya ko ntwite inda keza tutari abana singiye gukubeshya nari ngiye gusara. ariko suruje ko twari twarasezeranye mu murenge hasigaye urusengero, wumvaga nzagukwepa nkajya he koko? ese wari gukomeza kumunga kuriya kandi uri umugore wanjye bigashoboka? ibyo tubireke sheri, wibinyibutsa rwose. keza wanjye wahaze isema. reka ngushyire ku rutugu turi umubi mwana wanjye, so yandangaje. ni wowe utandangaje se? gusa ko wanyibagije ko inshuti yanjye mupenzi yampamagaye nkamubwira ngo abe aretse mbanze nite ku mubyeyi n'uruhinja ndi bumuhamagare. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sorry, pardon. mwibeshye ntabwo ari we rwose. uyu si we ni mugenzi we. umupe mumunya mwebwe hano. none se umusise mwongere mukinga ataza kudufasha. inshuti mumbabarire gato. ibigenze biteze munya abo bashyitsi biteho ubu bashakira icyo banywa ndaje. naje gatoya. ariko rero ndatangaye mupe, wowe wazanye abantu hano mwinjira mu nzu yanjye ntanabizi koko? ugutumye ntagenda. umva reka nkubwiye dore maze iminsi ntegurira umurisa surprise. none se urufunguzo rw'icyumba cyacu waruvanye he? urumva nyuma y'ibyabaye uzi ko yaje iwacu akansaba imbabazi ko atabashije kuboneka kuko nawe yisanze arwaye akajya muri koma akayivamo yibwe telefone n'ibyo yari afite byose. ibyo winsubiramo ndabizi. icyo gihe rero nibwo nagize igitekerezo cyo kuzamutungura ku munsi we w'amavuko. mwiba urufunguzo ndukuramo urundi mujyanye aho ategera bisi nyine urwenda ujugunya mu gashakoshi katabizi. mbabarire dore ni rwose usanze mu nzu yawe, ariko ni surprise nashaka gukorera umukunzi wanjye. nta kibazo rwose. ngaho rero muhamagarisha haze nyine tumutungure muhe impano ye. dore Lawrence yatangiye guhangayika kuko yasize umugore we mu rugo wenyine kandi ntameze neza. hanyuma se bro abantu twazanye batangiye kurambirwa aho umwamikazi wawe arihera. munyana ndabizi ko udakunda umurisa ariko si ngombwa kubigaragariza buri wese. nukumbwiye mupe nukumbwiye ntabikubwira. nukumbwiye n'amasomo yanjye nasize nkemera kukwerekeza muri izi surprise zawe zitamaye agaciro. no munya wibwira musaza wawe gutyo, jya wubaha mwana, uzi ko kuruta ubukuru. dore nabyihorere musaza wanjye yararindagiye kubera umurisa kandi rwose ndabibona ko umurisa atamukunda. koye ni wowe umenya ko ankunda se cyangwa atankunda? tubyihorere mupe tubyihorere mwana wa mama.
telefone ye ntiriho pe. bavande ari abo twasanze inaha bamwe muri mwe twiganye abandi bavuka iwacu n'abo twazanye mwese ndabashimiye mutwihangane rwose habayeho akabazo tekinike ureke guseka mbuze uko mbivuga nyine dore naramubikira impano ze ubwo nyine nuko bigenza nawe umbwire nuko rwose ariko rero mupe sheri wawe ntabwo ari siriyasi wawe tekereza igihe twamutegereje ahangaha akaba adushebeje gutya ngusabye imbabazi inshuti yanjye ese ubundi munyana ariho ngo tugendera ubu urabona abandi batarinze kwigendera mupe wizeye ko umeze neza ntakubeshya umutima uranjye rore ndatekereza imbaraga nashyize mu gutegura uyu munsi ngatekereza ukuntu wemeye gusiga umugore wawe n'uruhinja bari bagukeneye ntabenze turi inshuti mupe urujena arabizi kuri inshuti yanjye kandi umukecuru masenge muri hafi nta kibazo ariko ndashaka kumenya niba wowe umeze neza kuko ndabona agahinda mu maso yawe ariko se mvuga iki koko umurisa ndamukunda urabizi ndabizi rwose sinzi niba nakubwira ngo agenda ahinduka hari nkaba ntashaka kubyemera umwuka nyine mu by'ukuri koko sinteruye ngo ubwire ko isabukuru y'amavuko nzaza kumutungura ariko naciye amarenga kandi arabizi ko kuva twakundana nta na rimwe yari yambura kuri uwo munsi oke tuza wenda wabona afite impamvu simbizi impamvu nyabakirore ko umusaza wanjye adashobora gukanguka ngo abone ko umukobwa atakiri wa wundi munya nagusabye ngo ntiwivange mu bibazo by'abantu bakundana rwose ariko muzi n'ibindi watugendera rwose munya ndakwinginze ibyo nakubwiye nkeka ntubibwire musaza wawe tubanze tubishakire ibimenyetso urumva dore umbwirire umurisa ngo agahinda ateye musaza wanjye uyu mugoroba azambona ndakuyamye muri rwose sinshaka kukuvugisha icyo nkeneye ni ukurya ese ubwo wakwihanganya ukanyumva dore iminota mike cyane karipfukiranye bebe ni ukuri sindenze iminota 5 yonyine niyo ngusabye nta minota 5 ngufitiye muri mana yanjye dore ni ukuri ngifungura telefone nkabona mesaje zanyu za WhatsApp misenza niruka pe uhisuza wiruka saa 5 z'ijoro dore wakubwira imbaraga binsabye kugira ngo mbashe kuza ni wambwira nabi gutyo dorine sugurishijwe n'iki dori muri wahindutse wabaye uwuhe muntu uko nkureba nkakuyoberwa reba nk'ukuntu utashye wambaye saa 5 z'ijoro nk'ubwo uciye he ko abo bantu bakubonye bagutandukanyije bate n'indaya zaje guteka ku muhanda mbabarira dore mbabarira utanuka utanyita indaya rwose ndababaye cyane umuri ndababaye pe mva dore icyambere ntibari kumuza n'izo ndabivuga kuko ntawe mbonye hanze mu modoka bangiza ku marembo ikindi sinumva ikiri kukuriza pe kuko ntawe wapfuye abantu bose ntibariho agahinda uteye ndi mwana uyu munsi uzi neza ko agukunda imana nitaka kubaza isi zakakubaza umuri reba uko aha hantu hatatse ni wowe ubwe wabikoze hamwe n'itsinda bazanye ngo agukorere siripurize ariko se dorine nawe uretse gukabya ni gute umuntu yikora akazana abantu ngo bazanye ngo gutungura umuntu batanaherukana rwose mukana none se umuri ubu ni rimwe cyangwa kabiri mupenza gutunguye ku munsi wawe w'amavuko nyine nanone iyo ubimenyeshwa se byari kwitwa kugutungura gupfa yatashye ababaye ariko nawe rwose abifitemo uruhare ugomba kubyumva ikindi we tumuretse wowe ko bari babikubwiye kuki utabimbwiye noneho ikibazo kibaye ngewe ikibazo ni nge dore ubundi buriya impano umushoramari yampaye ku isabukuru yanjye wazibonye uba wazibonye reba hano iki kintu nuzi urabona atari cyiza uzi ukuntu gihenze reba ukuntu kingana ndebera sitire ni akazi kawe reba kano kajipo
ningakubitana mbona zankubita na kagasakoshi aheruka kungurira reba iyi saha udukofi twiza utwo ku maboko yombi reba ariko simbishaka wabibonye ubu yabirebe ntabwo mbireba kandi reba pe bijyanye n'utu duherena muri wibinyereka ariko uzi umuntu wirekura agatanga bikakurenga we rero rwose wagira ngo ncuruza amaherena n'ibindi by'inyamarimbo byose ndabifite ntawe uraho ngo abantu ngo bahuriye ngo bamenye indabo hano muri saro ngo nawe wose muri karamidori uracyakunda mupenzi se muri nsubiza wimbaza nyine umupenzi ni umukunzi wo mu buto bwanjye umusore mwiza witonda ukishakisha wuririye ku bucuruzi bwa mama we ngo abone imibereho wa wundi nyine wacikirije amashuri kugira ngo akomeze ntabwo uransubiza umva sinshobora kubabaza umupenzi ngo mbwire ngo sinkimukunda ariko nawe urabizi ni agasore k'agakene kagenda mu gatoyota gashaje nyina yari yaraguriye bizinesi ye ubwo rero nawe ushyize rwose ukoresheje ukuri urumva nikambuza gukunda umusore mwiza nka Yves ufite vewite ebyiri vigo range rover za volkswagen ziparitse mu gipangu nawe ngo uri aho ngaho ngo muri urukundo n'ibintu kagenda gatogota hariya kandi rwose reka nkubwire Yves afite amakamyo nawe ubwe ntazi umubare wayo ayo makamyo akodeshwa muri bizinesi ze z'ubwubatsi urumva rwose ni uko usigaye ubona mupenzi muri si umusore mwiza ufite viziyo y'umukobwa uwo ari we wese yakwifuza gukunda ako dore imyaka maranye na mupenzi yigeze ngurira ibikoresho nk'ibi telefone nk'iyi igura miliyoni irenga uretse kakandi yari yaranguriye nako kakuvugisha amagambo ariko yaguhaye urukundo nawe urabibona reba iyi laputopu ndayirambura abanyeshuri twigana bose bagakanura amaso bakandeba parufe nziza nsigaye nitera uwo ari we wese akarangarira aho nambutse mwambara neza nk'uturabyo nk'uko abantu birirwa babimbwira ibyo bintu byose mupenzi yigeze abikora cyangwa aranateganya byibura kubikora vuba muri wibuke ko mbere ya byose mupenzi ari inshuti yacu aho kumutesha igihe rero mubohore aho kumurya umutima mubwire ko nta rukundo kimufitiye kuko wabonye abakire bafite imodoka nziza bakanaguha ibirenze atakwigondera dore ibyo ntabwo nabishobora pe muri waretse gukomeza kurerega inshuti yacu muri uzi ko n'uyu munsi nkureba nkabona nturi umuntu kuba utarabanye natwe mu bihe by'akababaro byo kubura mama wabo ukaza ubeshya ngo icyo cyumweru wakimaze muri koma kuko wituye hasi bitunguranye abandi bana bakabyemera bakanakugirira impuhwe reka mbigarure byarambabaje kandi uzi neza ko wari wibereye mu butembere n'uwo mushoramari wawe kumva ashora se nyine wajya ureka guhuza ibintu ariko we ko nagarutse mfite amadolari 500 mfite iphone igezweho na laptop nziza nshyashya sitire ntiwarura nagiye mu iduka urumva cyagura inkweto nshaka imyenda nshaka amavuta na make-up nshaka umukire bamuha fagitire arishyura tari kujya kuririra uwapfuye se gatahana iki yiba we akumwuka umugi dore uherera nonaha ntiwongere kumvugisha ninabona indi nzu nzimuka ubwo ugiye kwivumbura ujya gukodesha inzu kandi umushoramari yari yiyemeje kwishyura iyi ngiyi ukayiberamo ubuntu kugeza turangije kwiga nimbona uko ngenda nzagenda n'ubundi igihe gisigaye ngo turangize si kinini cyane aho kubana nawe umbabaza ako se nk'ubwo ubabazwa n'umutwaro utikoreye kubera iki mupenzi uvugana ababaje ndaje muhamagare mutere imitoma maze umutima w'utuze ndebe nawe ko waryama ugasinzira nari nkubajije ngo iyi mpeta niyo umukiriya wo kwa kangahe kandi munyana urakubagana nk'ubwo iyo mpeta wayibonye ute koko buriya se yari yihishara nayibonye ngiye gukora isuku mu cyumba cyawe mpereze impeta yanjye cyore kwishukuje se ubundi wumvaga ndi witware mu pe none se ubundi ni iyanjye ntiyawe se wowe wambara impeta ya fiyansaye yambikwa abakobwa kuva ryari utambwira ko hari umukobwa wagukunze akayikwambika rata musaza wanjye uri n'ikizungerezo umukobwa ntiyibeshye ariko urumva ibigambo uvuga wica ururimi rwacu munya niko umuhungu w'ikizungerezo wamubonye uri cyo musaza wanjye we mbwira se uwo mukobwa rero ni uwoye ntawe munya iyo mpeta niyo naguriye umukunzi wanjye
najyanye n'umukiriya kugurira umukunzi we mbona iyo ni nziza nanjye nyine mpita ngurira uwanjye pe ugiye gutera oya ni ukuba nitegura ariko nyine uzi ko uyu mwaka aribwo afite graduation nyine uwo munsi ibirori byo kurangiza amashuri nibwo nzayimwambika ariko urukundo si uku kuganza gusa umenya rwara nagutwaye ubwenge koteze kandi mbwira koko ubu uguze impeta uzambika umukunzi hasigaye amezi agera mu 9 yose ngo bitwaye iki se bitwaye ikira mupenzi musaza wanjye wahumutse koko humuka gutariko mupe ni kanga uhamagara telefone uriya mukobwa ukayibura ni kanga aho ugiye wabo bitwa ko bari mu kiruhuko ukamusanga se ariko ibyo byose ibisobanuro byabyo kandi ndabyumva rwose munya ndamwumva pe ushize yaje anashakisha aho azakorera stage abona bimugoye ari kure kandi network azaho zitameze neza ari nayo mpamvu rero namuhamagara gasimubona urumva mupenzi musaza wanjye nibyo urukundo rutuma utabasha kubona ibyo twe tutabona munyana reka mubwire rwose mbigusubiriremo ndabizi ko udakunda umukobwa nkunda rero ujye witona mu magambo umumbwiraho urumva umunwa wanjye ndawufunze muvandimwe rwose komeza ukunde buhumye hose nusho ufunge byiteka kwaka amafaranga uhitohereza utagishije umutima inama nakubwira ko yabuze network byizera utabanje gutekereza nakubwiye ngo umunsi wakunze nibwo uzabona ko urukundo rukuganza ugahinduka inganzwa ukaganzwa n'ukunda maze ubwo buganzwa ntibutume ugira ikindi utekereza muri make rero ubizina wiswe na data turihindure tujya tukwita inganzwa y'urukundo nakubwiye ngo umunsi wakunze uzabyumva munya oya ukunda gutyo ntabyo nsabye imana niba umukunzi izamena ubwenge bwo gukunda mbasha gushungura ibishuko biri hanze aha ariko umenya hari icyo uzi ntazi munya ngaho ugira icyo umbwira kimwe gituma ubona ko gukunda umurisa ari ukudashungura ibishuko biri hanze aha nuko ukunda utamwimigiye mupe umuntu ukunda umushyira imbere y'ibintu byose umwanya wawe uba ari uwe niba utekereza mbere yo kuryama niba utekereza ukibyuka niba utekereza igihe cyose cy'ubuzima bwawe ntubaze wowe urihe mu buzima bw'umurisa ibyo uvuze bibaho kuko mesaje za mu gitondo nimugoroba ndazibona urumva neza uzibona ari wowe wabanje ukakira iyo agusubije de ni kangaho uzinduka uhamagara usanga telefone yivugiraho byarangira ikavaho mutanavuganye ni kangahe ni ikibazo kuko utekereza ko ntakubona wataye umutwe uyirebaho buri kanya se cyangwa uhamagara bibicika wongera mva jya kureba aho ibiryo bigeze turumvukisha amagambo menshi ndisonze wamuganire ko njye kureba ndakuzi wahita usinzirira aho mu ntebe ukanaburara utagiragira vuba unzanire rwose ndisonze araciye iminsi myinshi waranyiciyeho shaho ubu naje nikandagira nzi ko nsanga uhuze reka natanze agahenge ko kugira ngo baje kureba umwarimu urabafasha kwandika ibitabo byabo ariko uriya mukobwa ko nabonye ushobora kuzamukunda yive usikoreye mumaranye igihe utarahindura we ariko we kumugwa mugani nanjye naho nzi ikintu yaba yaramaye nyamara uzi ko yaje kwinjira mu buzima bwanjye akamuma amaso neza neza agatuma ntabona abandi uzi ko hari ubwo numva ngize ishyari we yiki iyo nguhamagaye nkumva muri kumwe nari ngukeneye nukuri ngira akantu kaho weho ungirira ishari narigira se utekereza ko nta mutima ngira yive menya utanagugiraga mwa abakobwa bose ujaga kunyendera nkaja kubona aho urabazanye uwo nkubise ishoti akaba aratumutse akagenda nta no kubabwira uti wenda dore bimeze gucana bwaca ukanzanira n'undi guco ubwo urukumva ugiraga umutima koko ko mbikora nk'ikiraka ukampemba sereke ko mpemba yanjye urebe ko isosi itamenekamo ishisho nana rero nana n'iki wibesha ukabwira murisa ko ibintu tuvuga turimo ari ukwikinira bizarangira asimbuwe n'ubundi kandi mbonaga ananyikundiraga umva nagutuma ababyeyi sinkubeshe ariko yewe ikisi watinyuka yive watinyuka ukanuma nyakorome mu kuzimu kuza ko kwitaba urumva umuzimu wazamukizwa n'iki apo bashe mu izina rya yesu sayive
nugura ikibyara cyanjye bose hari ubwo barumva nanjye uwo munyenga ntawe unyunguta ni ukuri aho gusohokana n'uriya mukobwa akaba ari njye tujya narakwiyamye narakwiyamye narakubwiye ngo nzaje ndaguhereza amafaranga uje gusohokana n'umugabo uwo ari we wese ushaka naguhaye umupasi kandi nagerageje ndarunda bari abacuruzi b'abakire tuziranye kandi bararekuraga barabageraga n'amafaranga menshi cyane ngo uzaje urajyana n'uwo ushaka njyewe wape rwose ntaho byashoboka njye nawe ibyo bintu ntaho byakunda ni ukuri kuva na kera babyara barabyaranaga atatsi yo we tazanamenyera izi nzoga banyweye ni inzoga bwoko ki ako kanisomera uturahuri tubiri dutatu umazije kunywa nitwo turi kukugaragura guca ni amazi se umva we naraguhakaniye umuryango gwaca ku mahano naho gahabaga mbabara cyane di none se ubundi ugira ngo ntitwakwirinda urugo twabyara ngaho ariko noneho wanyweye lisansi ive mu kazi n'ubyara wanjye ndagukunda umva cecekana na ahubwo niba ari ibyo ngibyo utangiye reka mwihamagarire ndikumva n'akawayini nyweye hari ukuntu gatangiye kungadagurikamo ukuntu nshaka kuba nibereye mu buriri ndi kumwe n'undi muntu ndi kumva nanjye meze ukuntu ubu ugiye kumuhamagara mu byo kwibarangura hariya nanjye ndi anda genda ubwire umushoferi wanjye gutwara kujana aho ushaka hose ive akira se amafaranga urabuze ngo ngenjyane n'umushoferi wawe nyine ahubwo wumva se we utazibesha ugateretana n'uriya mutipe burambe imenye hari igihe nanjye nabizamba gusa utazatuma anagira uguca akica akazi kandi bitari ngombwa none se uravuga ngo akawayini kakugeza ahantu kamera ukuntu utanyikubaho ukagira ngo ngiye nakonga kameneka ntikinjiraga mu mubiri wanjye we nk'uko kinjiye mu wawe vaho yesu we ngwino urebe muri se we mana we birabaye we mana uri mwiza urera we umurisa we birabaye ni ukuri birabaye we birabaye be furi ikibaye gitumye umutima wanjye wuzura ibyishimo imana yanjye nkumva nayiheka umurisa we ubonye akazi utaranamara kwandika igitabo se we oya mbese ubwo ikintu cyagushimisha gutyo ni iki we reba uko wayagaye utumva ese byibura amafaranga cyangwa imodoka ariko se kuzi gusoma wakwisomeye umurisa wawe nyine ndebe neza witonze wibyina akira iki cyongereza se ko wagira ngo cyanditswe na ba nyir'ururimira ya buruse urayibonye barayikwemereye yego ndayibonye mana yanjye we nzakunambaho mana yanjye we nzakunambaho mana yanjye we nzakunambaho mana yanjye we nzakunambaho wise ko umurisa we mfasha ahubwo mana yanjye we nzakunambaho irabikoze pe umurisa kutamfasha hasigaye amezi 6 yonyine ngo turangize kwiga nyuma y'andi 6 dore nzaba nurera utema ikirere ngiye gukorera masters yanjye we kandi nk'uko nabikubwiye nzahava ndi professor tu mana yanjye wamfashije sho ariko se madama ze ko numva uzamerera imvi mu ishuri we nunatekereza byibura no kurongorwa ahubwo uraho ngo kwiga ngo nzakunambaho ngo kwiga mbabarira cyane muko ibyo bitekerezwa namwe mufite abasore bakunda n'abandi mutendeka wamfashije tukaririmba we iryo jambo umva nkubwire dore reka kubyihotana rwose iryo jambo si ritoragurana urimaranye iminsi pe iryo jambo ntabwo uritekereje none icyo nzi ni uko nutitonda uzahakura imbwa yiruka umuri ndabona rwose wameze amababa mva nkwibwirire uzi gahunda yiva mfitiye tukiva hano graduation irangiye uwo munsi tuzajya gutembera fora ngo ni hehe Dubai umva nkubaza umuri baza ndagusubiza wese ko wabyinaga ngiye ukaba udashaka ko mbyina oya reka nkubaze mbaza nyine ikibazo ngiye kukubaza si ubwa mbere nkikubajije
gusa ntugifitiye igisubizo. ariko nta na rimwe uransubiza. Hagati ya Mupenzi na Yive ninde ukunda? Ese udakunda muri bo wamubwije ukuri? Ndakubajije nsubiza. Ngewe naragusubije nakubwiye ko icyo kibazo gifitiye igisubizo. Bombi ndabakunda. Bishoboka bite ko wakunda abasore babiri ukabakunda ku rugero rumwe muri kumbeshya? Ntega amatwi rero nongere mbigusubiriremo noneho ubyumve neza. Nsobanura birambuye. Eva afite uruhande rwe yihariye mu buzima bwanjye. Iby'umubiri wanjye ukenera byose, iby'umukobwa wese yakwifuza ngo ase neza. Amakumva ndinzwe kandi nkomeye undi kumwe nawe twicanye mu modoka ye nziza cyangwa mu nzu ye nziza. Numva ndahakomeye nyine. Nta jambo ndagukunda rirava mu kanwa ke ngo ararimbwiye. Nuwumva ayambwira yose yabaganisha ku hehesi. Ikindi ansohokana hano ari kuzigeza narabikubwiye. Ubuse nyine ko yanyemereye kuzanjyana na Dubai, tike akaba yaramaze no kuzigura. Ibirori bikirangira uwo munsi tuzurira Rutema ikirere tugende tujye gutembera. Byose urumva wabinganya iki? Oya warakubeshya nyamara. Tega amatwi. Ngeze kuri wa Mupenzi wawe uhora undirimba mu matwi. Ngaho mbwira. Mupenzi arankunda pe. Ankunda urukundo rw'ukuri, ambwira amagambo meza atari nkayo nyine nakubwiye yivirirwa mbwira. Kuko rwose Mupenzi ndamwuvana ijambo ry'ubuhehesi mu kanwa ke. Atuma numva nkunzwe kuko anyitutuzina twiza nyine aranetesha. Aho nyumvira. None se ubwo mu by'ukuri ukunda nde? Bombi ariko icyo utumva ni iki? Oya witendeka nkubwiza ukuri muri. Sesenguye neza rero. Nsanga nta n'umwe ukunda muri bahubwo wikunda wowe. Siumira ukuri umuhinzi mworozi wiga ibintu by'ubuhinzi, ibintu by'inkunzi bijemo. Kuko nk'ubu ntekereza umunsi Mupenzi yamenye ko ufite umugabo nuko azabigenza. Ceceka nita umushoramari wanjye doraramamagaye. Kandi uceceke nyine byanyabyo. Ngiye gushyira muri opera rero umva ibyo turi kuvuga. Urumva? Allo? Ndawuncumbika. Oui, ndakumva. Ndi kugushaka kano kanya kandi ungire wambaye neza cyane. Icyo ushaka ni hamwe ndaje none asheri. Kandi ubwo imodoka iri hafi kukugeraho. Sawa nawe mukanya. Komana yanjye uburagiye. Nzongera kukubona kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu. Bye bye. Nuko mvugishije ukuri wavuga ngo ndagututse. Ariko rwose ntaho utaniye n'izindi zose pe. Ndavuga indaya zicamaze. Damaze dori. Ibyo curuza se nawe kutabibuze. Umfidisha ari ry'ikina wagiye kwisoko. Kwari kugira ngo umenye ko Yiva ariko agufaterega. Kumara gusinda akaguhamagara ngo nakoreka nicecekere mama we. Ceceka nyine. Umva badi mwebwe mushinzwe intebe izi imbere muzambike ibara ry'icyatsi nirya kunda. Murumva neza? Yego rwose hariya ari bwicare banahashyira indabo nziza nyinshi. Ntugire ikibazo nazizanye rwose mama. Umukobwa uzishinzwe ahubwo sari. Umva Oliva. Ese buriya ntiyumva ara? Hamagara wa mukobwa ushinzwe indabyo ze hano tumwereke. Nabanguke. Umva ntugire ikibazo wo ntegurira ndamuzi neza kandi mufite umutima wanjye mama. Ahubwo se ubu nukwiye gutaha ukajya kwitunganya mu pe. Mwana wanjye wazindukiye muri uru rugo. Umenya bwagiye gucya wahageze pe. Byari ngombwa ko mperekeza bazanye ibikoresho kugira ngo dekorasiyo ikorwe mpibereye. Nizere ko nyine babikoze neza uko byifuzwa na nyir'ubwite. Ariko se Gahongayire ndakumva. Ubwo wowe wajema urabona ubukenyere ryari ko ibirori bishobora kuza gutangira tutaragera. Okay. Reka noneho njye kwitegura. Ubwo njye ndaza kuza kubatwara. Oya mupe. Ntigore mwana wanjye. Dufite uko turi bugereyo. Ewe imodoka. Imodoka iri buze kudutwara. Cyane rwose. Okay. Ntacyo reka nihute naye ngire vare rwo ngubwo turahahurira. Sinari nzi ko nyine yigoye abakodeshereza imodoka kandi aziko mari. Mura rwose. Aho bigenzere rwose nta kibazo. Nagiye ngiye ngo turasubira. Kandi uzari inkorera. Iki se? Uzi ko wari ubivuze habuze gato mutije.
ko witse imitima se none se uko turi bugenze dutegahungaye ikize uriya musore kubona yitanze bikomeye ko yateruye ihema rijyamo abantu 150 ingahe n'abashinzwe kuritaka byose araje atuye aho ngaho none ibintu byose arabyikoreye ku mutwe we koko kutavuga iryo kote utuyemo n'uyu mukenyero utagira ubwuzu yanzaniye ngaho rero kandi akatubwira ko atari ukubikodesha ari byatugeneye kuri uyu munsi udasanzwe w'ibirori by'imfura yacu harya ubwo kandi rero mbigusubiremo gahongayire nushaka ubimenyesha umurisa uriya musore yagize ajya akiturana nawe ejo bundi ahangaha nimugoroba bakatubwira ko bamenyanye gitangira kwiga urumva ko ari inshuti ye kandi ko bakundana ko azatwohereza imodoka idutwara mu birori sinshaka ari uri bwicare imbere mu birori by'umwana wanjye ariko si wowe simbishaka iki we sinkumva pe ariko si icyo utumva ni uramenya kandi uramenya utaza kubyivangamo wa mugabo umukobwa niwe uzi uko ari bwicaza abashyitsi be urumva afite uwo yabishinze ibyo abasore bamukunda ntibitureba nta n'umwe uradukwera ni amahitamo ye rero nyamara rero gahongayire urabizi neza ko umupenzi uriya yakunze umurisa urumva ari bato bigana bagakura urukundo rukura natwe turureba kandi twigeze tururwanya na gato hari kuba tururwanyiriza iki rero si bwo wavuga ko haje undi kuko wabonye ugendera mu bimodoka bihenze abarira cyane mutije reka ibyo by'amarangamutima adafite ishingiro wazane kiriya kimodoka kimeze nk'icya minisitiri nyicaremo nanjye numva uko mbaye mara numva ari ikibazo gikomeye wa mugore we kuza kubona umukobwa wacu wizihiza ibirori byo kurangiza amashuri yicaranye n'abakwe babiri niko se wowe wita umukwe ko ari uwakoye niko yewe simbyumva pe umukwe ni uwakoye none muri bose ntawadukwereye uzabayo ko azwi n'umukobwa wacu ibyo utekereza ni ibiki yewe sinzi ukuntu urimo kwivuna mu mutwe pe ku buryo wakwirenga rero ukarahira ukavuga ko utazi kuriya musore mupenzi yakundanye n'umurisa kuva biga mu mashuri yisumbuye gahungaye ibyo se bitwaye iki gake kwirengagize ko nta kwezi kwarangira agatanyarukiye iyo yigaga kumusura kandi akagenda tubizi yabitubwiye kwirengagize ko ibirebana no kwitegura ibirori aba ari bucurange aho abashyitsi bari bwicane ndetse n'imyenda twambariye ari we ni wenyine none se ko atari musaza we urumva ikindi abikorera ari ikigo kitari urukundo yewe sinari kwanga umukenyero mwiza mupenzi yanyoherereje unyumvire kimwe nuko utari kwanga iyo kositime nziza itagira uko isa mutije none se ndabeshya ndabona tugiye kuzaba akaba mugabo muri ya kinamico ya kera gahongayire ubyumve rwose ikinamico se kandi mutije ko ari wowe wumvaga ikinamico nyinshi ubwo namenye ushaka kuvuga iyi usesibiranya yewe iyo kinamico ntayo uzi niwe wemereye umukobwa w'abantu barenze umwe maze bamuha inkwano zose arazakira arazirya da tekereza mutije mu mugabo uzwiho ubunyangamugayo bose barazi n'ahangaha maze bakumva nagize nyangakwira mu binyamakuru no ku mbuga nkoranyambaga nitwa rusisibiranya reka amakuru y'ubasakara vuba aha ariko rero twebwe nta n'umwe twatse inkwano pe sinzi ibyo wita rusisibiranya urimo ayinya dore aho nibereye ngaho dore we mfata ndumva ntihungurwa umubiri wose ufate kandi nanjye numva ntahagaze umubiri ukoze n'ibiki koko umurisa we mva nanjye simbizi n'ukuri dore ntabwo nzi ibyo ari byo nirukanze kuko mbuze uko nifata umwana yanjye n'ibi ni ibiki nahise ndeba hirya no hino mbona yive ntiyabibonye kuko yari awugiye mu kuramukanya n'abakire bagenzi niko guhita mpfumyamo ndiruka nyine nza hano sinzi icyo nakubwira umuri kuko ntako ntakugize nakubwiye kenshi kubwira mupenzi ko mutari kumwe ntiwabikora none reba ibyo umukoreye mwana we ariko se ubundi uretse ubuturage rwose dore hari umuntu ugitegurira impeta umuntu batabivuganye kuko wivuga utyo kandi umubabaje umuri ni ukuri nawe hari ibyo uzi kwifasha uko ayimusubiza nkabona ahise ahonga nk'imboga zikubiswe n'umwuka ushyushye amambere yarikuza akoranya abantu ngo aje kuntungura ku munsi wanjye w'amavuko arambura kuko nta makuru yari yampaye none ndorera ibyo yarankoreye muri make niwe uhindutse umunyamafuti ahubwo iyo yiva mubona we nari kumuhindura umusazi nari kumuhindura umusazi mwese mukumirwa dore akira urebe ndebe iki muri telefone yawe se akira nyine urebe izi ni tike z'indege iyanjye niya yive
niyo mpano yanjye niyo kuri graduation yanjye. Ibirori birarangira duhita twerekeza Dubai. Saa 12 tugomba kuba twageze ku kibuga cy'indege. N'umwe arazana impeta zidafite 12 mana yanjye. Undi mwana yahindaganye kuva ejo bundi agutegurira ibirori nawe mutunzi uko azatunganya iwanyu, uko ababyeyi bawe bazambara, intebe uzicaraho n'indabo ukunda ku meza. None ibyo byose sinabimusabye, ariko dore ntabyo nigeze musaba pe. Ni kimwe nuko nawe yakohereje abagutegurira iwanyu. Rwose nta gahunda nari mfitanye nawe. Muri mbonye agahinda ntigeze mbona mu maso ya mupenzi. Nari kumwe nawe, mama we yapfuye ntigeze ababara kuriya. Hago nk'ubwo uburijijwe n'ikidori. Hago uswara ubwa kabiri urijijwe na gahunda zanjye na mupenzi. Nk'ubwo buri mu nuko nzi urukundo gukunda muri. Nuko nzi ko niba hari umuntu wakwemera kukwitangira kugera ku buzima bwari mupenzi. Hererererere. Anyitangira se ni Yesu. Ati uri kubutesi. Muri sasa urivuze turi kumwe ntiyakwiruka mbere y'abandi. Ibyo masasa usubizanye ute hari intambara turimo. Tuzanye ibyo kwitanga se. Menya ko gukunda urukundo rw'ukuri kandi kugira ngo uzabone urugukunda bizakugora. Buretse azahumuka abone ko umurerega sha. Kunega iminsi. Undi mwana kukwegera mu kinyabupfura karambura impeta ngo yambare. Ukagira icyo ugafunga ikiganza cye ngo bikabika akayisubirana ameze nk'utaye umutwe nawe ukiruka koko. Aragenda babare bishira. Ngwa iminsi iyi ibiri. Akaba yatangiye kunyandikira mwana ndagukunda. Simupenzi. Umaze kumusebya kuriya. Wisebeje ariko sinjye. Agari nge pe. Ni wowe harahubuka abayazanye ibintu bitari muri gahunda. Ni wowe musebeje. Umva ihanagura amarira vuba twisige dusohoke dore yivatangiye kumumagara se nyine. Yize kirarira. Banza umbwira uko biri bugendere. Ubu se ko ari yivu wahari na mupenzi akaba hari uricarana nande mu birori byawe. Ahubwo si cyo wakimfashije dori. Gute se mupenzi nyine ukamushukashuka mukajyana mu birori byawe wanyu. Cyangwa reka nkwereke we. Wagira gutya tukabwira abantu ko tubanje iwanyu. Iwacu bakajyana na Yves mu rugo. Ariko se yabifata ati nakumenya bitanashoboka. Ubu se ndabigenza niwe. Muri iki gice cya mbere cy'umukino Inganzwa y'urukundo wanditswe na Kubwimana Serafine mwumvisemo. Mupenzi mwakiniwe na Twagirayezu Evariste. Umulisa mwakiniwe na Iranzi Denise. Dorine mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette. Munyana mwakiniwe n'uwa Maria Olive. Urujeni mwakiniwe na Mugeni Aime. Yves mwakiniwe na Nsabimana Eric. Nana mwakiniwe na Mucyira Subize Ernestine. Lawrence mwakiniwe na Ndabananirwe Jean Dora Croix. Mutijima mwakiniwe na Tuyishime Jadofis. Naho wabakineye Gahongayire n'uwa Maria Cecile. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Mugira ijoro ryiza. Ikinamico.